Ngo turi mu buyobe buteye ubwoba, turi mu buyobe buteye ubwoba bw'abahoze bari, turi mu buyobe buteye ubwoba. Ese nkuru rwavutse Emishije urusoro wajyana urushya mama asya babara ngaho mvuvana imvuvuvubere nyine. Rero girlfriend. Mwana, wumva rero, petit frère. Rero reka nkubwize ukuri sha, reka nkubwire ikintu. Ejo mba nyine ngiye kubwiza ukuri. Mwana, waretse kunkenera. Ejo bundi cade batubwiye ngo tujye kubaga inkoko kwa Ntuza, kwa Karori. Nagiyeyo ngiye kuyibaga, nanjye ngeze mu nsanga harimo umushwi gusa nkawe. Ih, harimo umushwi gusa. Wazibye. Uzi ko Igihe uba wabwejaguriye ntabwo mba ndi kukumva. Uzi ko yambwa kwa Ntuza bayiteye inda? Yambwa yo kwa Ntuza, yo kwa Karori, yo kwa Burino bayiteye inda, ubu irabya, yenda kubyara ejo bundi. Ejo bundi nagiye kuyireba, ngiye kujyana nanjye nyitere indi nda. Akusha, niba ari n'itabi mwajya munywa rike. Papa adasiramuye, papa ntabwo asiramuye. Wamufata ukamujyana ahe wijana, urongera kunsakuriza kumabona. Namenye we naramubajije ngo ariko ko byara byagenze, ngo yarakwikaniye, nkajya ngo ngo gihita kiruduka, ngo wararidutse cyangwa wikubita ngo mu ibase, ngo ntabwo wowe uguye mu gita, niyo mpamvu nari nzanye ibase, ongera wirudike mu ntebe. Mwana, buriya hari ikintu kimwe mu buzima. Ariko si none ukundakara njyewe nagutwaye iki? Ese mu buzima hariho ibintu bibiri utazi? Ibihe se? Icya mbere, isano ufitanye n'umuntu. Icya kabiri, imyaka kurusha. Imyaka undusha ni ngombwa ngo urwo rusura ugiye nk'urukabutura ugende waruza urukundakara cyane ruri mu gihe wazaza ngo rusure mu gihe. Ese igihe nakubwiriye ntabwo unyumva. Basi reka nkuririmbire akaririmbo. Wagenda mama ntawe uri mu nzu, ubundi ngo ugende ujye kumuririmbira, njyewe undeke. Reka nkuririmbire akaririmbo kamwe. Ukandirimbire se nakagusabye? Urabyanze? Ndabyanze, ahubwo mbareka buri wamvuye mu maso. Cyane. Hari ikintu kimwe ukina nacyo uzambona kankwihorera umunsi iminsi iba myinshi igahimwa n'umwe. Nyagasani, nari mpfuye, wowe Kristo nkorera ibitangaza, ndagaswi Alala we kiki. Bitesha wa. Ariko mana koko, mana koko, izi njyagera nzazibwira kugeza ryari? Umva dire ku cyumweru ndagaswi. Ese Nari mpfuye, Uwiteka nkorera ibitangaza, ndagaswi. Uwiteka nkorera ibitangaza, ndagaswi. Igihe nababwira, umva shumi yanjye. Siwe ukaye munywanyi wanje, kandi ibintu by'ingwana bizanye mu Kuzajya nkuyijinyo. Kuzajya muraza murukunyiniraho buri Ese munsi. Ko niko nawazuye imigara wajya uri intare nyakubitwa ni wabaye iki? Ku cyumweru ndagaswi. Maze ku cyumweru ndaga Kwigenda. Ku cyumweru ndagaswi, nari mpfuye, ndagaswi. Uwiteka nkorera ibitangaza, ndagaswi, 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 ndagaswi. Ndagaswi. Uraseka. Mana, kimwe nzapfa kimwe nyinshi. Ariko mana ko Kunega rwari umumama yararubyaye. Ariko nyoko yaruhashe. Kanze nje izi ngegera ndaje ntebere, hari ingegera zinyinisha. Basazi. Jewe. Nyoko runo runtera rubyaye. Jewe. nzabyemera, ntabwo nzabyemera, ntabwo nzabyemera. Agira undi muhambirwa wajyawe, agira undi muhambirwa. Hari ibintu mukinisha jyewe. Ku cyumweru ndagaswe naripfuye. Kahambirwa bure. Warasaze. Kamu si wowe inshuti yawe. Mambo urimbwa kavuga ko wambwa. Kasongo yeye mumbali nanga. Uruhagaru. Kasongo mbona Ku cyumweru ndagaswe Songa libara. naripfuye. Uwite. Wapfa se bakagushingura. Kasongo mbona wewe. Ariko garafurereka cyo. Mbona wewe mumbali nanga. Ese mwana ibi ntabwo ari ibyo. Mwitonde mbabwire. Musigarane. Si uwanyu ni uwanyu. Ariko washaka yabunyaho washaka ya mana. Ku cyumweru ndagaswe. Kamu ugiye kurangiza kubera ndi iwawe kubitwa n'inkuba. Wari ukuvuga urubyiruko. Wanakwica urukundo ubugomero ufite. Ariko muragaburaga amavubi kugira ngo usare. Mwebwe mujanaga kunywa amatabi. Itabi ejo bundi ni akabure ko kamwe yanyweye ariko ntabwo kaba kakimuri. Reba ko urwara, reba ko uzi ko barunebwe mu kazi. Reba igihe cyari kwene nzangira ntekenyese. Yesu we. Iri ni iryo wagira. Ni ryavuye. Wageneye ryibwa rizene. Rwari umugore ku isi ruhongoka. Oya. Noneho nimugoroba, noneho nimugoroba. Kandi urarangana ngo muburire. Yarambize icyuma nimugoroba. Urarangana ngo muburire. Yaje afata ipiki. Arangije hariya iso ikuta. Kakugira inama. Uzahigera ujyana. Twara kakano kaga imbere. Agapi akakandi. Kirabasoma. Kirabagiraga kivaga mu tuntu. Ugasohoka. Uzafata kembi. Ngikata. Uzasarureho. Sinzagikata nsarureho. Usarureho. Ntabwo uzakumenya n'ubundi munsi ntabwo. Cyangwa uzange nzi iwanyu mu gitanda. Nuko ngo munsi nijoro usinzire. Twanarutega. Tukaya. Kanze nirwo njya kuvuga nabura rero. Urukundo uyu nawe yapostinze uyu munsi. Burada bimeze biteze. None kwikenye wijanye hera. Ngiye kureba sheri wanje. Ay sheri wawe hajyande. Uramubona? Tujane kumureba. Yitwa nde? Tujane kumureba. Yitwa nde nyine sheri wawe? Yitwa Shamamba. Ewe ndaga. Nuwo rwa rugome ruriya. Sibyo kwari. Ibyo kwari kuri. Uriya uraza umva nisha. Urareba ibyo aragukorera. Nushake. Umugome. Yaba umugome ataba umugome ni sheri wanje. Ushaka. Ni igiseburi. Aramaze. Shamamba. Ariko ni sheri wanje. Gusa nakabwa kumuseka. Kariya nushaka uvuge. Ako kintu cyo mubwiye cyo. Ntiyaba umukwe wa hano. Kandi na mama cyo nzi ntiyamwemera. Ari we. Umva nje nanjye nkikubwire neza. Nuramugaza uzanegegeze aze kugusura n'umunsi nagume. Nzahita mutubura ibyo yankoreje ubundi ngeze iwabo ntabwo ubizi. Brother twubahane. Kumva. Brother twubahane. Kubahana ibiki? Basi reka nzakwereke sheri wanje nawe unyereke uwawe. Jessica ari icuki yahuje na karakagegira nje. Sheri wanje ni insoyi. Aha nkubujije iki genda uragoma squitiga. Nje ariko kankubwire. Aza ntuzamugeze hano ngo mwinjire mu nzu ya mama cyangwa papa. Ngaho ndagira si basi nimba uri kumunyangisha ariko nje niwe nakunda. Ibyo ni ibyo urabyemuje nta n'iginyu usigaje. Cyo ni ikintu nkubwiye. Oya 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 oya. Utangwa tuje kukuvuza. Oya nta nubwo. Wayirusa genda genda. Nta nubwo ntanabyemera. Genda ariko nurenza 12:00 urasa narukinze mwene muzehe. Ndataha 2:00 nsanga rufunze ndarumira. Sawa kenyera ugenda bakumenaguresha. Rwasha mama ngo nirwakora imirimo nk'izi ntirwazikora ngo ni jye ugomba kuzikora gusa. Ese rwa ariko nukuba rwajunjamye ibisura rwabigize nk'ibikabasha mama. Naca ariko nanjye hari igihe nzakirusha umugisha. Nzakirisha umugisha. Nzakirisha umugisha. Ariko n'ubundi siko niko nagiraga umushinga. Ngiraga umushinga naje ndamusohokana nkajya ndamujana no mu gashamba tukaza gusangira utubada two kwa Karisiti. Twarangira tugasangira n'udutunda. Mbese najya ndamugura byinshi. Ariko uriya rwose kuruta abaga romantike. Datoye. Aha, buho bareka ni ibyatararire bose birangije. Muraho muraho. Amakuru ni meza, ni karibu. Ni karibu. Ni karibu. Mwicare. Mbese iwanyu nta ntebe mugiraga? Ubu se uzi ko iby'intara ndi kubitekereza se? Ewe, akirwa wicaye. Ni karibu. Mwicare. Iyi ntebe rero Shamamba niwe wayikuye. Ngayicara, icara. Oya mwicare, mwicare ntabwo handuye. Ntacyo. Ntacyo, mwicare. Shamamba ari he? Ari muri mu nzu. Wabwira ko ndi kumushaka. Yego, yego ndamubwire. None se witwa nde? Ingagi mu zindi. Irindi? Kiriho fasi. Ingagi mu zindi kiriho fasi. None se ko nagukunze? Shamamba kaza mubwire. Oya. Shamamba mubwire. Nanjye nagukunze. Nagukunze. Ndi mwiza? Uri mwiza. Ndakora aho ushaka ni mwiza. Ndabwira Shamamba. Gusa byo nagukunze ukuntu uvuga ni neza. Nanjye Wankunze? Wankundiye iki? Byose. Nyereka aho icyo wankundiye. Hano, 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 aha, hose. Mubwire. Ahandi? Ahandi ndakubwira Shamamba. Oya, Shamamba turi yaza. Nuko nuko gahamba. Ndi kuvuga neza. Yego. Kagenda umubwira aza. Shamamba! Shamamba. Aha, umugore wawe ari kugushaka. Wagenda kandi kumushaka umugore wawe? Agenda, agenda. Ngagera kuno yongera kwirakaza. Ayiwe. Ayiwe. Ko mbona utishimye? Ibintu bikundanaga ntabwo bihoberanaga. Reka nkubaze. Nakishima ute wicaye nk'intuze nk'ivaze bateretse mu nzu. Uri igikoni. Ntabwo wabinywa. Nuko rwabaye. Nuko turutunze. Basi nkuru rwo. Uru rubonye umusheri ukundaga na Ngagi! Ndakwesabye nambabarira. Ngagi! Ngagi! Ikize. Mbabarira urusaku ruke ubusazi bwawe simbukeneye mbabarira. Ariko si bundi muri ino minsi umaje kungera aha. Ratareka mwibwirire. Sibyo. Nubundi gukunda ikintu kidasiramuye nubundi ntacyo bimaze. Watse ku watse igifiri. Mana we. Kandi none namukanya. Namukanya nashatse kujya musiramure, birananira. Namukase. Nta nubwo byanashoboka. Ntega amatwi. Wowe reka twigire n'umunsi. Mu buzima bwawe. Urumva? Twigire n'umunsi dore naje muhomore. Iruke. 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 Iruke.